nibyo burya ahora nyiyama akambwira ati wowe wijya gusenga isengesho ritandukanye n'iryanjye ndashaka kumva nakwezwa nk'igihe wacu mu ijuru ati kuko no gutinda mu uyu mubiri nabyo simbishaka njyewe rero ikinyigisha iyi video y'umusasa umuntu akamara amaze akavuga ati njyewe namenye Kristo namenye Yesu Kristo n'umwe kuko ari umwana w'Imana kandi yavuze ko agiye kuduteguriye niri nzu yanjye iyaruzuye ntaba ngomba kujya kuyibamo murantindiriza iki namwigiho kwizera mwigishaho no kumara n'ubu ngubu mu gitondo njye namurebye ndebye ukuntu yari ananiwe ndamubwira nako niyo ejo bundi twari turi kumwe turi kuvuga ngo tuzaze kwa Elize muzengiye kubivuga yambwiye ati nta kujya kwa Elize tujandajanda kuko ni umukozi w'Imana tuzabanze tumubwire amenye ko tuzaza mu gitondo ndabaye muzehe muko mbona umubiri utameze neza atari ko no gutameze neza ati ngiye niba narabwiye umuntu ngo nzajyayo byo biri mu bintu byo kuvuga mu rugendo ati niba narabwiye umuntu ngo nzajyayo ndajya wenda ndasanga afite indi mirimo ndajya wenda ndajya ariko mpamenye kuko Elize naramukunze yaransengiye ndabyuka ndagenda ndananiwe nibyo kandi Elize si Imana Imana ifite icyo yanteguriye kuko icyanditswe cyaranditswe ariko ngomba kujyayo no Amen kandi pe nabonaga naniwe nabonaga mbese byahindutse kuri uko byari bimeze tugiye gusengera papa wacu mu buryo budasanzwe tugiye kumusengera ahari byaba ari bwo bwa nyuma yahashatse kuza mu gitondo yarameze nabi yaje baremera baraza birashoboka ko bwa ari ubwa nyuma cyangwa birashoboka ko nituzu munsi arabyiyumva ariko ntagaza umunsi natwe tuzu umunsi iminsi yose asigaranye tugiye kumusengera haleluya ibi bintu atubwiriye muri iki kiganiro birakomeye nababyumvisha ari nk'abantu bari bugira amaranga mutima atandukanye nuko natwe turi kubyumva ariko byanga bikunda amaherezo y'inzira ni mu nzu amaherezo y'abakiranutsi ni mu ijuru amaherezo y'abakijijwe ni mu ijuru amaherezo y'abakijijwe ni mu bugingo mu izina rya Yesu Kristo twamukunda kugeza ryari se kandi natwe turi abagenzi turi abashitsi n'abiri mu kira abandi bose babona abagenzi cyo gutaha baye gukundi wabo baye gukundi wabo mana murundi ruhande ntacyo utakoreye umusaza abana icyenda abuzukuru mirongo itatu ubuvivi ni babiri ntacyo utakoze kandi ubutunzi bw'isi waramuhaye yarariye yaranyoye ntago yashonje ntiyabuze amafaranga yo kwivuza ntacyo utakoze kubw'ibyo rero mu izina rya Yesu Kristo nange ndanezerewe cyane kuba ndi hano muri studio kwa Elize kandi Elize ndamukunda kandi Elize rwose namubonye mu Imana bityo rero njyewe nagize ikibazo gikomeye kijyanye n'uburwayi bwa kanseri irandushya barambaga bwa mbere ntibyakunda barongera bansubiramo nabyo ntibyakunda ariko rya Yesu Kristo harimo arashaka gutaha ariko twebwe hari ibindi ataratubwira harimo arashaka kujya mu ijuru ijuru niri mutegurira ibirori rimwereka iyajya ndashaka kubwira nubwo twanapfa umubiri uzabora ariko hari icyo utazagiraho ubutware haleluya ntabwo uzagira ubutware ku bugingo ku mutima urarinzwe urashinganye umutima batorojani urarinzwe uyu mutima umubiri urawutwara umubiri uzagenda ariko umugingo haleluya ubugingo buri muri Kristo Yesu oya ntabwo muzongera kumbona nimwitoze kwirwariza njyewe ndi gutunganywa ndi kwezwa haleluya ndi kwezwa icyo kiraduhagijwe bwiza nubwo tutabuzi haleluya ariko turabukumbura ndetse tukanabukurura tukagerageza kuburema haleluya ni ubwiza budasaza budapfa butaruha butababara ubu buri bwe torojani umubaho ntabwo namara gusinzira nagazaba kiribwa kandi umuntu avuze ngo warupfuwe nzakwishima hejuru ngo nzakubwira ngo urubori rwawe rurihe impfu zaratubabaje zadutwariye abo twakundaga zadutwariye ababyeyi zadutwariye abana zadutwariye ab'ingirakamaro ariko muri ibeshe tuzabishima hejuru haleluya ngo munsi tuzarubwira ngo urubori rwawe rurihe kunesha kwawe kuri hehe kandi uteza urupfu na wo munsi azaba afite akaga uwo nta wundi ni satani n'abambari be bazajya muri ya nyanja yaka umuriro n'amazuku satani
bikora ugerageze ariko abimana barashinganye ntabwo twebwe ibyiringiro byacu ari gutunga amazu ibyiringiro byacu si ukubona amamodoka ibyiringiro byacu si ukujya muri Amerika ibyiringiro bitadukoze isoni nuko natwe twiteguye iteraniro ry'abana b'iki b'Imana haleluya dore ikintu kijya kinezeza kandi kikankumbuza mu ijuru reba igihe Mose yagendeye reba igihe Eliya yagendeye reba za ntwari zose zo mu kwizera zaba abakozi b'Imana Paulo Petero Stefano Yohana Enoki Eliya n'abandi bose haleluya ngo hari igaburo ryateguwe Yesu ashimwe hari igaburo ryateguwe iryo gaburo ngo ntibararibonaho ntibararihabwa umugeni wa Kristo atagize gute atarage na Torojani witegura gutaha haleluya isi fiti ibibazo biremereye ndetse byabure umuti n'igisubizo abantu bayituyemo bose baribaza Yesu Kristo nashimwe ndabasuje kandi mbifurije ibihe byiza nshuti mwese mudukurikiranye muri hirya no hino mu bihugu byose bigiye bitandukanye nizere ko mumeze neza by'umwihariko badukurikiranye hano mu gihugu cyacu cy'u Rwanda tutibagiwe ababanyi cyangwa bavukanye bacu mu gihugu cy'u Burundi ndi nsenga Imana Elize nundi naje kugira ngo tuganire ariko ntago ndi genyine ndi kumwe n'abantu barenze umwe hano muri studio turi batatu tugiye kuganira nta kindi tuganira kidasanzwe ni ijambo ry'Imana no gusenga no kuririmba nicyo gihuza abana b'Imana Bibiliya tubwira ngo aho babiri cyangwa bateranye Imana iraza ikabana nabo namwe rero amuri irya no hino reka mbabwire ngo tubane muri uyu mwanya wacu mwiza umwanya wo gusenga n'umwanya w'ijambo ry'Imana nubwo ari benshi batawuha agaciro ariko n'umwanya mwiza ukomeye cyane tubohokeramo kandi dukiriramo mu buryo bumwe bw'umubiri cyangwa se bw'umutima cyangwa ubugingo reka rero nakire abatumirwa dufite hano muri studio reka twakire papa uri hano atwibwire akoreshejwe rirerire kugira ngo abantu bashobore kumwumva haleluya amen yesu ashimwe ahimbazwe yesu ashimwe ahimbazwe nangiye ndanezerewe cyane kuba ndi hano muri studio kwahize kandi irize ndamukunda kandi Elize rwose namubonye mu Imana bityo rero njyewe nagize ikibazo gikomeye kijyanye n'uburwayi bwa kanseri kanseri irandushya barambaga abambaga bwa mbere ntibyakunda barongera basubiramo nabyo ntibyakunda basubiramo bwa kabiri ariko kubera Imana igira ikintu igabanya nabaga nambaye pamba ariko ubu ngubu nta pamba nambaye urumva ni igitangaza Imana yankoreye nanone nkaba ishingiye ku ijambo ry'Imana so byine ijambo rivuga ngo umuntu abaze ndabatabara kandi mbakurira ibikomeye mutazi haleluya amen ibyo rero nange natabaje Imana Imana mfite ibyiringiro ko ari ikindi zankorera ikankiza ngongera nka umugabo ngongera ngakomera ngongera nkagenda nkuko byari bimeze kandi nabwo Imana ni ifite ijambo rya nyuma kuri njyewe Yesu ashimwe cyane amen Imana ni ifite ijambo rya nyuma kuri njyewe na niyo mpamvu ubu mvuga ngo umuntu wese ndamubwira ngo ansengere kandi arasengere amasengesho y'amazamuka yo gutaha nkagi wacu kuko ububare ni bwinshi ububare burandushya nkababara ariko icyo nzi cyo nuko Yesu ni byose kandi kumufite ni byose aravuga muri Matayo hari igice cya 11 ku murongo ndibuka aravuga ngo mwese barushye n'abaremerewe nimuze munsange ndabaruhura nange rero Imana nzi ko ari igomba kunduhura ikangiza kandi itanangirije nuko yampa ubugingo izampa ubugingo kuko yarabisezeranije yabidusezeranije ko yavuze ko agiye kwa data agiye kudushakira ngo aho tuzaba ngo mu ijuru hari amazu menshi kandi ngo ayo mazu ngo yabatara hari ababitubwiye ngo ariko nzagaruka mbajyane kugira ngo ahuri namwe mubeyo maze mutubane nayo mu kwami ko mu ijuru haleluya amen haleluya amen Yesu ashimwe cyane ahimbazwe cyane Yesu rero ngeze aho ngaho anyibageza ububabare ngomba arandyoheye
nkumva ranyoheye nubwo mbabara ariko ngasoma ijambo ry'Imana numva rinshubijemo imbaraga numva rinshubijemo ubugingo numva rinshubijemo kwihanganira imibabaro yo muri uyu mubiri w'uburwayi haleluya amen none se Yesu ko yavuze ngo hahirwa ayo mitima iboneye ko ari wazabona Imana none se nsubira inyuma naba ngifite umutima uboneye Imana sinazayibona tibikabeho biragatsindwa ariko ngiye wenda komeje iwacu ni mwijuru kandi hari byiza byinshi tuzategurwa ndabizi neza ko ubwiza bwa Yesu mwijuru nibuhishurwa ubwiza bwa Yesu nibuhishurwa mwijuru ntabwo buzagereranywa n'imibabaro yo muri iki gihe muri iyi si ahubwo ubwiza bwa Yesu n'umucyo wa Yesu uzatwikira ya mibabaro yose ndi twongere kuyubukwa twongere kuyubuka kandi kongere kubuka bwa babare twongere kwibuka ko tuzapfa ndi kongere kwibuka ko tuzahura n'intambara ibyo byose Yesu aba yabirangije kandi Yesu ni byose haleluya amen nagiraga ngo ndi mbene mpagarikiye ahangaha yego turarashobora kugenda tuganira Imana imuhe umugisha n'umusaza w'umukristo kandi umaze imyaka myinshi suwa none ahangaha abimazemo igihe ndi kumwe rero n'umugabo hano nandi ngira ngo yegire mikoro yibwira abadukurikiranye urebe muri cyacu mubwira bakumenye nitwa Uringa Imana Bonaventure aba ndi umukristo kandi nkaba nifuje nange kubana na Elise uyu munsi wa none wo ku cyumweru kubera gushaka gusenga no gukunda Imana muri iki gihe cyane igihe tubona kiba kirimo ibikomeye byinshi n'imibaro myinshi ibindi turagenda tubivuga tubihuza ariko icyo dukize imbere ni urugendo rujya mu ijuru icyo kintu kiduteganirije ni urukundo rw'Imana ni ukumva ko tugomba gukundana nk'abana b'Imana nicyo kiduteganyije muri kino kiganiro yego yego amazina amazina yanjye nkuko nari maze kuvuga mukanya amazina yanjye nitwa Neretse Trojani nkaba ntuye hariya ibatsinda mu dugudu wa dusenyi urusengero rw'insengera mu Adeperi duma Adeperi kandi umaze mu gihe kirekire kandi Yesu akomeze kunshoboza urugendo rwanjye akomeza rutegure kuzigeza ubwo nzataha amahoro murakoze murakoze cyane turi kumwe na confiance kuri kamera harya irindi nire la confiance birasanga uhindura niyo n'iryo tara uhindura kamera uhinduzire n'iryo tara bitewe n'icyerekezo urijyanyemo Imana rero ibaho umugisha uyu musaza afite kwizera gukomeye Yesu yamenye arakomeye ari muri we arashikamye tumaze kubona n'igihe kitari gitoya tubonana bwa mbere namusanganye kwizera guhambaye afite ibyiringiro bivuga ngo nubwo Yesu ashobora kunyiza ariko niyo ntakira ngiyewe niteguye byombi niteguye kujya mu ijuru cyangwa se niteguye no kuba nakira rero ni byiza kuko umukristo wese akwiriye guhora yiteguye kandi ari maso hari ikintu cyagiye gicika mu nsengero kera ari inyigisho zabagaho umuntu akabyuka agahabwa message kubwira abantu ko abantu bakwiriye kwitegura ko turi abashyitsi n'abimukira mu isi atari iwacu abantu bakwiriye kwezwa kugira ngo tuzasanganire umwami rero izo nyigisho madini henshi abantu bagize ubwoba batuye mwuka w'ubwoba ntabwo bashaka kwigisha inyigisho ntibashaka kwibutsa abantu ko tuzava muri iyi si tuzamburwa uyu mubiri twambaye oya ahubwo abantu bari mu bwoba ariko kuri guhari kandi kutavangiye nsenga Imana irize nzapfa Trojan azapfa uyu mugabo azapfa nawe nkurikiranye uzapfa ndahamya ko Kristo yavuze ko kuza kwe hari abazasanga batarajya mu gitaka ariko ntago ari twebwe dukurikije ibyanditswe nibiba nibivugwa ndabona rwose twebwe imyaka yacu tuzapfa pe tuzapfa rwose kandi niyo nzira nyine ikwiriye tuzanyuramo kugira ngo tuzabashe gusanganira Kristo kubizera Imana uyu mugabo mujye mubona kuri channel ya Isaro TV ni umugabo yaturutse Karongi umudamu we mwagiye mu buhamya bwe yarwaye umugongo imyaka 13 umugongo uramuzengereza baravuza biranga bajya kwa muganga biranga bageze ku rwego rwo kujya mu Buhinde nabyo nyine ntibyoroha bazana umubyeyi turamusengera Imana imukiza umugongo ubu uyu munsi ni muzima maze harya uramezi 8 nashize amezi 8 arashize atari yongera gutaka ari muzima ibyo rero nibyo byatumye
uyu mugabo yizera imbaraga z'Imana zikora zikiza abarwayi azana uyu musaza amuzana uyu musaza njya kumureba mu rugo turasengana ariko ikindi buryo abantu bagiye uzana benshi Imana yarabakijije bose barakize abantu yagiye azana biwabo yakomoka twabasengera bagakira amuza rero n'uyu musaza tumaze kubonana asanga no musaza ukunze Yesu amaze kugira ibyiringiro umwanya yamaze arwaye atari mu mirimo cyane ko nubwo mwumva avuga ati yewe nakira ntakira yewe no magambo yanganirije yambwiye ati nje kugira ngo usengere kandi ntusengere ngo mu buryo bwo kugira ngo nkire abo sengera Imana inyeze kandi intunganye yambika imbaraga nitahi ayo magambo niyo yambwiye nibyo nibyo niyo magambo yaje ambwira ni ndaje usengere kandi wisengera gukira sengera kwezwa no gutaha no kwambara imbaraga. Uyu mugabo ntago ari umunyenzara muramubona afite amafaranga yakoreye amafaranga yabaye umucuruzi ariko ntago ari muri bandi bavuga ati umubiri ndarwaye ndababara ariko ninzara iranyishe oya nta kibazo cy'inzara gihari ariko arangije aravuga ati iby'isi uko byagenda kose nta kiruta ubugingo buhoraho nta kiruta kujya ku mana kandi mu byukuri anatashangana gutyo uyu musaza ntago yabakenyutse afite abana benshi ufite abana bangahe muze nabuzo abana 9 abuzukuru 30 yego abuzukuruza 2 kirenda bishimira Imana abuzukuru 30 abana 9 abuzukuru 30 abuzukuruza 2 nokuri ntago yabakenyutse Imana yamufashije kubyara abantu amaboko arahari ntago yabakenyutse rero gusa nta isi dutuyemo imibiri twambaye tuba dushaka kuwaca atagenda ariko byanga bikunda rwose rero nshimye uwo mutima afite wo kumva ko ubugingo bwe buri muri Kristo Yesu kandi iwacu ni mwijuru iwabo ni mwijuru niko arimo ari kubitubwira kandi koko nibyo ubundi hari ibintu biba bikeneye ibyo yasabye nibyo bikwiriye nawe ukwiriye gusaba kandi ibyo sengesho asaka nanjye nibyo nasabye nabwiye Imana ngo ni kumwuka wanjye wanyuma uzambe hafi kuko hari igihe umubiri uryana ugasanga umuntu atangiye gusaza imigeri ariko icyo nabizeza kandi nababwira umuntu wese ufite icyerekezo cy'ubugingo mu bapfuye mwabonye n'utabonye ubwo ndavuga ku barwaje abantu cyangwa se umuntu akataha muri kumwe ntago bapfa ntibati bitabapfu basinzira neza babona icyerekezo hari ubona ahari kujya hari nu byanga bikunda umuntu ugiye gutaha wese arasurwa kandi Imana ikamwereka iyo yerekeza rero biba ari byiza izo mbaraga ziba zikenewe zo kubyakira kumva kutandukana n'iki giwayi wayi cy'uyu mubiri no kwakira ko kandi ugomba gusanganira Kristo ni umugisha kuri uyu musaza ni umugisha no kubandi nubwo Imana igira ukuntu itanga iherezo ryiza ushobora kugira impanuka ukaba wakukanya wakwitunganyiriza aho ngaho ariko ntago tu Yesu yaravuze ngo muhore mwiteguye ko mutaza umunsi n'igihe niyo mpamvu rero impanuka ziba umunsi kuwundi zidutwara abantu bagapfa barimbutse kuko hari impanuka ziba umuntu agahita ajya muri koma ubwenge bugatakara bigatuma umuntu rero apfa roho ye cyangwa se ibitekerezo bye byamaze kugenda niyo mpamvu Yesu yaravuze ngo muhore mwiteguye kwitegura dushimye Imana ko uyu musaza nubwo yari umukristo ariko yari umucuruzi agenda mu bintu byinshi bigiye bitandukanye by'ubucuruzi murabyumva birashoboka ko wenda iki gihe aricyo yejejwe kurusha indi minsi kuko icyo gihe yari mu bucuruzi akajya gusenga nkuko nawe wajya gusenga ariko burya abantu b'Imana irabategura ni Imana ntago iyo yakugeneye ubugingo ntibihomberamo ntago bikunda igutegura mu buryo bugiye butandukanye hari utegura binyuze mu burwayi bw'igihe kirekire hari utegura amasaha 2 hari utegura iminota 30 hari ugira amahirwe akamira nka cya gisambo cyabambanywe na Yesu noneho igisambo kiravuga kiri ku musaraba kitarigeze gikizwa bakimanitswe kizira ibyaha cyakoze ariko kirangije kiricuza mu mutima kiravuga ati rata Kristo wowe mugenzi wanjye nubwo ari kuvugira amagambo ameze gutya ngo ni umwana w'Imana ikize natwe dukize yewe z'uko mbivuga yewe nugera muri bwa bwami bwawe uze kunyibuka kigira amahirwe kibona ubugingo buhoraho twese uko tuzava muri izi biratandukanye ariko kubera ko bitandukanye ntitubizi sinzi iherezo ryawe ntuzi iryawe uyu aragenda abona icyerekezo kiyajya uyu nabo ntazi irye twese dufite ikizadukura kuri isi ariko kubera ko utazi ngo ni ryari uyu mugabo turi kumwe mu kanya nawe zabwirane ubu uyu mwanya wicaye hano ubwo wiyizuzi uko bimeze ariko imbere uvuye hano ntago ziko biri bugende tugomba guhora twiteguye kuko tutazi ikizatwica birashoboka ko utagira aya mahirwe yo kwicuza gihora witeguye rero reka turirimbane uyu muririmbyi reka dusenge Imana nitumara gusenga Imana turirimbane uyu muririmbyi 180 ndumva ari indirimbo dukwiriye nakujana n'umunani
n'indirimbo dukwiriye gutura abakristo bakijijwe neza ariko tunayitura papa wacu twicaranye ahangaha dusenge ubundi tuze dukomeza mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo mana ndagushimye ndaguhimbaje kugira neza kwawe mana wadushyize kuri iyi si utuzana kugira ngo tukiranukire tukubayishe ndagushimye rero kubw'akanya keza tugize turagushimye kubwa Trojani ndagushimye kubwa Bonavanti turahangaha bambwiye ko baza kunsura baje kunsura icyo bambwiye gitandukanye n'icyo natekerezaga ariko n'ubundi cyari babazanywe n'inkuru nziza yo kuvuga imirimo yawe mana turagushimye nyemerera kakanya ururukire kubana natwe umanukire mu bwonko n'umutima wa Trojani no mu maso umanukire ku ngingo ze zose umanukire kuri Bonaventure umanukire kuri gewe mwuka wera hange kuri twebwe duhangeho rwose mwuka w'imbaraga mwuka w'umunezero mwuka w'ubwenge mwuka w'ukumenya no kwisobanukirwa no kwita kwerezo ryacu mana turagushimye rero iki tubesheje ahangaha umusaza aragira ati Imana yankiza cyangwa nanataha ariko magambo yaje ambwira ambwira ati waransengeye rwose ari by'Imana yagihindura ariko noneho uyu munsi ntusengere ibi sengere iherezo ryiza usengere ubugingo bwanjye mana ndagushimye kubw'uyu mwuka birashoboka ko ari wowe kuvugana nawe kandi koko nibyo ni wowe uvugana nawe hari uburyo uri kumutegura rero nyemerera utugire neza kandi udufashe kandi niyatataha nona ukamwongerera indi minsi tugahagarika imbaraga mbi zose zimuteza uburibwe n'imibabaro yose nabyo urabishoboye no kumukiza warishobora ariko gushaka n'ukwawe gushaka n'ukwawe nyemerera kwifuza kwiwe abari usohoze uko yumva yifuza arifuze ndashaka ubugingo ndashaka iherezo ryiza muhitiremo ikibere kandi gikwiriye twe nta mururumba dufite ngo mana mutugarurire mana mutugarurire oya ibyiringira afite ruvuga ati ndashaka gutaha nsengera Imana imimbaraga nitahire nigiri wacu oh haleluya iyi nkuru iraryoshye umuririmbyi yaririmbye ngo tinyuka ibyago n'amakuba kuko ari byo biri imbere yacu natwe duhe gutinyuka turakuvuga turaguhamya ariko abantu bageze mu kaga mu bibazo mu bihiga umubiri babona bagiye kutakaza bamwe batasaza imigeri bakavuza oya uzatwereka iyo tujya uko turaha nabandi badukurikiranye uzatwereka iyo tujya tuhatinyuka dutinyure mu izina rya Yesu kandi iyi nkuru n'aya materaniro dufite hano buri muntu wese udukurikiranye uri hirya no hino inkuru y'uyu musaza urwaye bw'uyu musaza bimutere kwitekerezaho avuga ariko giyewe ndinde noneho kandi ese giye buherezo ryanjye niriye buri wese yite kwiherezo rye izina rya Yesu amen nirukanye imbaraga mbi zose z'umwijima imbaraga mbi zose z'abarozi z'abapfumu z'abakonikoni nyabingi bitega mahembe ndabitwitse mu izina rya Yesu mana duhe ibihe byiza muri aka kanya udufashe kandi turengere muri byose mu izina rya Yesu Kristo amen imana yacu rero ishimwe kandi ihabwe icyubahiro turirimbane iyi ndirimbo birashoboka ko wenda wowe ufite uko wawiririmba ntago turabahanga mu kuririmba ntago tujyana na solfege yazo izi ndirimbo zikuntu ziririmbwa turaziririmba ko twazisanze mu kirokore nuko twazize ariko icy'ingenzi ni ukugira ngo mvu utwongere twibukiranye ubutumwa buri gusa ni indirimbo ikomeye niba ndavuga ngo iteye ubwoba niba ndavuga ni indirimbo umuntu yakwiriye kuririmba ari mu mwanya wayo ngiye ndi umukristo nzahora ndi ni ikintu gikomeye ariko kidakomereye umukristo wa nyakuri umukristo ushaka kujya mu ijuru kuko izo mbaraga Imana irazitanga zemeza umutima nk'uko uyu musaza mubona umutima wamaze kwakira akumva ko byose bivuye mu kugushaka kw'Imana yabyakira turirimbe ngiye ndi umukristo nzahora ndiwe mu bintu byose ngeze kugupfa genda umukristo mora mbihamya muri igihugu cyose cyanseka ndi umukristo w'umutima ubu nsigaye nkunda kristo icyatumye apfa yazize njyewe nabuzwa n'iki kujya mukunda yendu umukristo umvumbo buntu narakijijwe nk'urwa mu byaha yendu umukristo naho naterwa n'ibyago nk'abantu ku rugamba
Yendo mu Kristo numutabazi munambaranda sana nibya fitumugaba numwami Yesu nitubaha mwenza horanesha yendo mu Kristo numuyimukira ndakomeje mu rugendo rwanje Tungino mwisi ndabinyuye sigaye nifuzi byo mwijuru Yendo mu Kristo gakondo yacu iri mwijuru kumana yacu Nanzari bayo ntanimiruho aba bose baguwe neza Nanzari bayo ntanimiruho aba bose baguwe neza Yendo mu Kristo icyo ni kintu gihumuriza umutima wanjye kinyibagiza n'ibyago byose umva nduhuwe n'umwami Yesu Yendo mu Kristo ubwo ndi kose maze nindumirwa ngiye gupfa cyane byinshi mo bitavugwa nzabona ihirwe ngiye mu ijuru maze nindumirwa ngiye gupfa nzagirihirwe ngiye mu ijuru Hallelujah. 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 Yes ashimwe cyane. Iyi ndirimbo ni indirimbo ikomeye cyane. Amakuru nyifite wo make nibuka kireka bagenzi bange turi kumwe hano nibaza kunyibutsa gusa niyo umukobwa wo mu gihugu cya Suède. Mu gihugu cya Suède ndabona na hano ko kwanditse ko ari wo muri Suède. Uyu ngo yaragiye kwicwa hari ndatekereza. Yaziraga ubutumwa bwiza bw'Imana bwa Yesu Kristo birashoboka ko ari byo bamubuzaga sinacukumbuye nkurikirane neza hari ibyo bamuzizaga ibyo bibi byose ariko arabyanga aravuga ati yewe simbyemeye ndi umukristo kugeza kugupfa sinzikuro kubinyangambwe ku mugani wa Yobu arahamya arihamiriza ku gitero cya nyuma bwa ati maze nintumirwa n'impamagarwa ngiye gupfa nzagira ibyishimo nzagira ihirwe ngeze mu ijuru haleluya ijuru yewe nagize umugisha wo kurigeramo abantu benshi wende si benshi ariko benshi bakurikira icano yange ya Isaro TV yewe baneraguye ibyuma ngere gihe ndapfa rwose ndongera ndagaruka muri uko kunteragura ibyuma rero najyanywe mu ijuru narebye ijuru ijuru narigezemo ndaribona ngaruka muri iyi si ijuru irahari hari ukuryizera mu byo gusoma muri Bibiliya ariko hari n'abandi bashobora kuba bankurikiranye cyangwa batanankurikiranye bazi neza amakuru y'ijuru batambagijwe mu buryo bw'umwuka kuko ntiwagiye mu buryo bw'umubiri roho ikagenda ikajya gutembera aho roho yindi izatura akabona mu ijuru aha mu ijuru rero uyu mukobwa yari afite amaso ariko hareba yari afite iyajya kandi mu by'ukuri mu bakristo bakijwe neza n'ubundi bajya gutaha barabibona uyu musaza arimo ari kutubwira aya magambo ariko ntekereza ko umunsi we wa nyuma wegereje azabyanga bikunda azabona iyajya azabona iyajya ugiye buka ibyo tara musore uri kubyibagirwa cyane azabona iyajya abamarika baraza bakamukumbuza ku bantu bakurikiranye urupfu rw'umuntu witwa Yanga ni umugabo wasobanuraga filime cyane kuva mu myaka yo muri za 2001 hari yasobanuraga filime mu Kinyarwanda ariko ajya gupfa mwumvisha ubuhamya bw'abatubwiye yagiye muri koma agarurwa n'abantu bari kurira cyane bamurira ati kuki mundirira ni mundeke ati mwindirira habaye iki ndetse abwa ati kuki muri kurira muri nk'aya bakongomani muri Kongo ngo uyu muntu yapfuye bakodesha abantu baza kurira ati mwirira rero mwirira honge ndahazi kandi ni heza yangara taha ndibuka mama we wayanga kwirimbya yavuze ijambo rikomeye cyane ubona umubyeyi ukomeye ati nanejejwe no gutaha k'umwana wanjye nanejejwe n'urupfu rw'umwana wanjye ubundi muri Kristo Yesu cyangwa se mu Kristo niko bigenda umuntu wese anezezwa ubundi mpamvu mutakibona amashimwe mu nsengero yewe nakuriye mu idini rya ADPR aba nabo niyo babarizwa
ariko mu myaka ishize nka 25 wenda rekameraho twajyaga tubona abantu baje gushima Imana mu rusengero ati ndashima Imana umukozi wabo yatashye ati umutware wanjye yatabarutse yapfuye cyase umudamu wanjye yapfuye ariko mfite amakuru ko ijuru rya mutwaye kandi agiye mu ijuru kandi nange ndi gusiganirwa kuzajya muri icyo gihugu ayo mashimwe murayibuka di Muzee wigeze yabona amashimwe? Narayabonye kenshi. Warayabonye kenshi. Narayabonye kenshi rwose. Muzee yarayabonye kenshi nange narayabonye nawe irashoka kuba yabonye abantu bagashima Imana ku mukozi wayo yatashye ariko muri iyi minsi nukure amashimwe ari hake cyane. Ariko impamvu ari hake abantu batinze ku isi. Imana rero itugirire neza wayitindaho ibyo urimo byose biraguhuza birakwibagiza ko hano mu isi nyina ari atari wacu turi mu icumbi nukuri kandi isi nta byiza twayiboneyemo ijana ku ijana watunze amafaranga uyu musaza ari afite nitwabwi uburyo yiteza gushingira ibihumbi 400 buri kwezi na 50 400 na 50 yiteza gushingira 450 kunda kuba ari warwaye kanseri nyine ari izo nshingira ry'abatera urumva amafaranga yatanze yambwiye ko yatanze imyaka 3 na amafaranga menshi cyane harya ubu ntago kirwiteza ubu ntakirwiteza Imana yagize neza amasengesho ari k'Imana yakoze ndibo ku munsi wa mbere baza mu materaniro uyu mugabo yaravuze ati ku bwa muzehe ati nari ngiye gutuma muri Kongo ngo bazanzanire umuti kuri make sinye butumye tubyizera gutyo muzehe ntago ari guterwa urwo rushinge nubwo umubiri wongiye kumubabaza ari kubabara nta niyambaye pampa yego niyambaye pampa ariko yabaga yambaye pampa igihe kinini rero Imana yagiye igenda imworohereza ariko noneho waravuga ati ndumva noneho hari kugenda haza umunaniro ndagenda mbyiyumvamo ko bishoboka ko wenda byaba ari igihe cyanjye cyanyuma niyo mpamvu yavuze ati naje kugira ngo unsengere kuko nizera umuhamagaro w'Imana ukurimo nizera Imana ikurimo kuko ndi ku munsi wa mbere tujya kumusengera nasanze amaze iminsi atagenda uwo munsi turasenga amaze kumamiriza kwizera afite ndebye uburyo yakiriye byose kubaho cyangwa gutaha biri muri we nange ndavana Imana mbabarira uyu muntu byibura ugira ikintu ukora kuri we ugire wamukiza cyangwa se wamukiza iyi mibabaro ingana gutyo uwo munsi twahavuye duherekeje siko byagenze twahavuye duherekeje haragenda kandi ntiyarengaga igipangu ntiyarengaga amarembo none ikintu gitangaje amaze kuza mu rusengero inshuro eshatu akirirwa yicaye ubundi niyicaraga twibutsa abantu kwicara kwiyo bamujyanaga kwa muganga yabaga apfukamishije amavi kuko ikibuno cyari gifite ikibazo kanseri yarafashe ingingo nyinshi ariko yarajirwa mu rusengero aricara biradutangaza yanatuganirije amagambo y'Imana mu minsi yashize tubona ko hari impinduka Imana yakoze kandi koko uburyo uwo munsi twasenze ari gena mfite kwizera kuremereye gushingiye mu kwizera k'uyu musaza musanganye n'abandi uyu muntu wamaze kwiyumva ndibuka yabwiye uyu mugabo uyu musaza yabwiye uyu mugabo yarambwiye ati muzehe abambwira bashaka kugenda ariko ibyo ndashaka bihindure muzehe yaravuze ati oya yewe wimbwira gutyo rwose ti na madamu narayimubwiye nibareke niba ari ugutaha nitahire cyangwa niba ari ugukira nkiri ndavuga ni umuntu wamaramaje gutya nange reka musengere mu mpano Imana yampaye hari icyo Imana ishobora gukora ibi mutije igihe cyo kugira amazu umwanya amaze amasaha abiri yicaye hano ari n'igihe aza mu rusengero akamara amasaha nk'8 yicaye mu rusengero ataricaraga Imana yagize neza kandi n'uyu munsi nubwo yamucyura turaza gusenga wenda turasenga twakuyeho kamera turaza gusenga twakuyeho kamera kugira ngo abantu muzabikurikirane wenda kamera turaherekeza ku ruhande amajwi muyumve kugira ngo nawe tuze gusengana niba urwaye Imana igihe ikintu yakora rero Imana yacu nishimwe rwose Imana ibona ko muzengeye cyo gutakigeze nago twamuzirika nagize amarangamutima menshi amaze kumbwira ati yewe Imana yanyiza hari bene wacu batarayimenya nkajya kuyihamya cyangwa se ikanyura nanjye numvaga muzehe akwiriye kuba yakira burundu noneho akagenda akajya kuvuga ubutumwa akongera akabwira abantu ariko Imana igira uburyo bwinshi buri uzi ko urupfu rw'umuntu rw'umukiranutsi ndabirwita umukiranutsi n'ubwo abanyamadini batabyemera kuko umuntu ntabwo tuzakirana ega tujye tubwiza abantu ukuri ntabwo tuzakiranukira mu ijuru uyu muzehe icyo ari gushaka arimo arasaba Imana imbaraga zo kugira ngo akomere ariko anagire n'iherezo ryiza ntago azajya gukiranukira mu ijuru rero hari rero tuvuga ngo umukiranutsi yatashye ariko abantu bariyemera mu mukiranutsi oya gukiranuka ni mu isi niho abantu bazakiranukira mu ijuru ahubwo ni uguhabwa ingororano z'uko wakiranukiye hehe mu isi haleluya haleluya yego rero umukiranutsi w'Imana agera igihe agataha
amaze kumenya icyerekezo, amaze kumenya impamvu yo kwamburwa uyu mubiri. Iki ni giwayi wayi. Ye baranemaguye bankase bane inkota hano, bankata umutsi ujyana amaraso mu bwonko uyu ngwe muri nyira mivumbi barayikubita. Bankubita igisonga hano kirakubita kiraza hano kirahinguranya. Ndapfa rwose rwose ndabizi rero. Gusa ngiye mu kugaruka narare karami nabuze mfite ingarutse. Imana nireka nkigendera. Ariko yagiraga ngo nze gukora uyu murimo. Kuko yampaye misiyo ikomeye abo tubana mu materano no kuri YouTube bo murabizi misiyo ndimo kuvuga ubutumwa bwiza bubwira abantu ngo nibihane bave mu byaha ariko kandi nanone tukasenga abimana igomba gukiza batari butahe bagakirira muri izi muri uyu muhamagara Imana yanshyizemo kandi nabataha bagataha neza amen nukuri reka mvugire ijambo uyu musaza igihe byose anarama Imana inamuhaye kurama tuvuze ngira mugaruye nubundi yazataha nkiriho nakenyutse yazatangiriho kuko ari mu myaka 70 na ngiye rero ndacyari mutoya kereka ngiye mu buryo bwangu ni imyaka itageze ariko ngiye mu myaka Imana yanteganyirije uyu musaza yazataha nkiriho sibyo bona nibyo kuko anahawe kurama nubundi imyaka irimo iragenda bivuga ngo rero nzanezezwa Imana izamfashe nzaherekeza uyu musaza kuko mu bintu bya mbere bizandyohera nukumva umuntu muri iki kinyejana cyangwa muri iyi myaka turimo yiterambere y'amafaranga abantu bakunze isi cyane kubona umuntu uvuga ati jyewe ndi umubiri na bibaye byiza nakwitahira sinkomeze guhura n'iyi mibabaro y'isi n'imiruho y'iyisi sibyo yego Imana yacu rero ishimwe reka dusome amagambo make dusanga muri Bibiliya noneho dusengere papa wacu dusengere papa wacu ubundi gushaka kw'Imana kube ku buzima bwe kube ku buzima bwe Imana ize kumfasha mu isengesho ndi busenge iriyobore rihize nk'amaranga mutima ko yambwiye ati ntusenge usaba Imana ngo mana kiza trojana aho gusenge uvuga ati mana nyeza mpimbaraga umpe gutaha Imana ize kumfasha sibyo bona twe kuzirika umukozi w'Imana ahajya si habi ahajya ni heza twese tuzajyayo dusoma magambo y'Imana dusanga muri Yohana ibice bitatu murongo wa mbere hari amagambo avuga ngo bakundwa ubu turi abana b'Imana ariko uko tuzasa ariko uko tuzamera ntikurerekanwa icyakora icyo tuzi nuko Yesu niyerekanwa tuzasa nawe kuko tuzamubona ukwari kandi aba murongo ukomeye cyane wa gatatu kandi abafite ibyo byiringiro kandi afite ibyo byiringiro muri we yaba yiboneze nkuko waboneye kandi abafite ibyiringiro ibyo byiringiro muri we yiboneze nkuko wagize gute aboneye Imana yacu ishimwe cyane bakunga ubu turi abana b'Imana ariko uko tuzasa ni kuragira gute kurerekanwa haleluya ariko nubwo kurerekanwa tujya tubyiyumvamo tukumvikana nubwo turerekanwa turabishushanya tukumva ko tuzambika umubiri udasonza tuzambika umubiri utababara tuzambika umubiri udasaza tuzambika umubiri utifuza nta gereza nta bwicanyi nta mibabaro icyo se nikiduhagije icyo kiraduhagijwe bwiza nubwo tutabuzi haleluya ariko turabukumbura ndetse tukanabukurura tukagerageza kuburema haleluya n'ubwiza budasaza budapfa butaruha butababara ubu buribwe torojani umubaho ntabwo namara gusinzira nagazabakiribwa kandi umuntu avuze ngo warupfuwe nzakwishima hejuru ngo nzakubwira ngo urubori rwawe rurihe haleluya haleluya urubori rwawe ruri mbo mbese kunesha kwawe kuri bene data bakundwa isi yadutwaye abantu benshi yadutwaye abana bakivuka yadutwaye njya mbona hari umugabo umwe yarafite umwana wiga mu Buhinde nako mu Bushinwa arangije amaze kugraduatinga amaze kwambara umwana atasha itapfa urumva impfu zaratubabaje zadutwariye abo twakundaga zadutwariye ababyeyi zadutwariye abana zadutwariye abingira kamaro ariko muri ibeshye tuzabishima hejuru haleluya uwo munsi tuzarubwira ngo urubori rwawe ruri he kunesha kwawe kuri hehe kandi uteza urupfu nawo munsi azaba afite akaga uwo nta wundi ni satani n'abambari be bazajya muri ya nyanja yaka umuriro n'amazuku satani
bikora ugerageze ariko abimana barashinganye. Haleluya, haleluya. Amen. Bikora ugerageze ariko abimana bagize gute barashinganye. Iyo dusomye muri Yuda hari uburyo dusanga uburyo burya Mose amaze gupfa Satani yashatse kumutwara. Yitwaje ngo yagiye asuzugura Imana. Ariko Satani amenye abantu bakorera ibyaha ntago amenye abantu bagira gute babyiyane. Icyo cyo ntago bajya nagajya kimenya. Nagajya kimenya pe. Urumva? Satani ashaka kuza gutwara intumbi yande ya Mose. Marayika yaramuciyemo kabiri. Ambaye ati umwami Imana guhane. Urabyumva? Ndashaka kukubwira nubwo twanapfa ikibiri kizashenyuka umubiri uzabora ariko hari icyo utazagiraho ubutware. Haleluya. Nago uzagira ubutware ku bugingo ku mutima urarinzwe urashinganye umutima batorojani urarinzwe uyu mutima umubiri urawutwara umubiri uzagenda ariko umugingo. Haleluya. Ubugingo buri muri Kristo Yesu. Haleluya. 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 Nukuri reka mbabwire. Hari umusaza witwa Kayura Venusti yitabye Imana yari umunyamakuru Kayura Venusti abantu bakira baramunzi. Ajya gupfa mana yanjye. Yaravuze Imana ndibuka twari turi mu masengesho abantu wenda bari buze kubyibuka hari umukobwa witwa Clementina asengera muri ADP yasengeraga muri ADP ya Gatsata wita mu kiri rwinyana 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 twarimo turi gusenga ngiye kumva numva umukobwa ngo yongo Kayura wewe inzu yawe yuzuye ngo inzu yawe yuzuye ngo ndabona uyitashye we ariko Imana izongere ikangura abahanuzi basinziriye di ibakangure kabisa ikangura impano yego impano zo zirahari n'isaho ngo abantu basinziriye abantu basinzire bakava mu gakiza Imana ntibagarura impano zongereze ngo ati Kayura we ati inzu yawe iruzuye iruzuye iratatse ndabona uyitashye. Turangije tujye kumva twumva ngo madam ngumva ngo ndashaka kukubwira ko ikibando wagenderagaho kiravunitse igenze itoze kwigenza. Kayura hashize iminsi arataha yatabarutse muri bibiri yaratabarutse di. Haleluya. Umuntu w'Imana yapfuye abatabarutse ntago abapfuye rwose abatabarutse barasinzira. Kayura yaratabarutse. Haleluya. Amen. Yaratabarutse ariko mbere yuko apfara indirimbo Imana yari yaramuhaye ngo najya kuvuga ubutumwa twaga tujyana n'injye mujyanaga mwivuga butumwa mumenyereza noneho akaririmba ngo mugeni wa Yesu witegure ari afiyo guza kukujyana mu byicaro byiza byo mu ijuru byateguriwe abamwizeye bose. Haleluya. Ako karirimba Kayura aritahira mana ndabyibuka umunsi umwe nigeze mubwira nangiye kwita umwana wanjye w'imfura izina ndabwira ni Kayura ndashaka kuzanyoborere gahunda kuko niwe wayoboye gahunda y'ubukwe bwanjye arangije ngo aterize oya nago muzongera kumbona ni mwitoze kwirwariza jyewe ndi gutunganywa ndi kwezwa. Haleluya. Ndi kwezwa. Kayura yaratashye. Kayura yaratashye byigiriye mu ijuru ni ukuri natwe tuzataha kandi ni ukuri. Haleluya. Turafite ibyo byiringiro Satani uko wagenza kose turashinganye umubiri uzawukoraho wayobo wawukozeho Imana irongerera mwunamura natwe nubwo tugerageza ariko turabizi neza ko turashinganye muri Kristo Yesu. Amen. Imana yacu ni ishimwe kandi Imana yacu ni ihabwe icyubahiro. Ijambo riri mu Baroma ibicumi umunani umurongo wa 18 hari amagambo avuga ngo mbonye yuko imibabaro y'iki gihe idakwiriye kugereranywa n'ubwiza tuzagira gute tuzahishurirwa. Haleluya. Amen. Kuko ndetse n'ibyaremwe byose bitegerezanya amatsiko guhishurwa kw'abana b'iki b'Imana. Haleluya. Amen. Haleluya, haleluya. Mbonye yuko imibabaro y'iki gihe idakwiriye kugereranywa n'ubwiza tuzagira gute tuzahishurirwa. Haleluya. Amen. Haleluya. Abaroma 18 murongo wa 18. Haleluya. Mbonye imibabaro y'uburibwe, y'inzara, y'uburwayi, y'ubupfakazi, y'ubupfubyi, yo kugewe iyo mibabaro yose. Ntago izagereranywa n'ubwiza abana b'Imana bazagira gute bazahabwa. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Nukuri reka mbabwire.
ntabwo twebwe ibyiringiro byacu ari gutunga amazu, ibyiringiro byacu si ukubona amamodoka, ibyiringiro byacu si ukujya muri Amerika, ibyiringiro bitadukoza isoni nuko natwe twiteguye iteraniro ry'abana b'iki b'Imana. Haleluya. Dore ikintu kijya kinezeza kandi kikankumbuza mu ijuru. Reba igihe Mose yagendeye, reba igihe Eliya yagendeye, reba igihe Yesu yagendeye, aba abize teoloje vako imyaka 1000 bitanu biri gushira, muri kubyumva neza. Reba za ntwari zose zo mu kwizera zaba bakoze Imana, Paulo, Petero, Stefano, Yohana, Enoki, Eliya n'aba bandi bose. Haleluya. Ngo hari igaburo ryateguwe, Yesu ashimwe. Hari igaburo ryateguwe, iryo gaburo ngo ntibararibonaho, ntibararihabwa. Umugeni wa Kristo atagize gute atarage na torojani witegura gutaha. Haleluya. Nawe ubwe azagenda roho yishimye, baho yishimye kubera ko ese mwari muzi, reka nkumenere ibanga troja. Yego. Wigeze umva ravuga ngo uyu muntu arabunga nka roho mbi? Uwo muganga urabuze? Ntabwo wigeze umva ravuga ati uyu muntu arabunga nka roho mbi? Barabivuga. Ese mwari muzi ko umuntu upfuye akijijwe roho ye hari ahantu ijya kuruhukira? Yego. Mwari muzi se ko umuntu upfuye adakijijwe agaruka gutera abantu? Roho akajya yica abantu. Singa nsengera abantu, sembe usengera mujyumva kumva dayimoni iravuze ngo ngo njyewe ngo ndi nyirasenge wapfuye kera ngo ndashaka umwica. Babyumvise? Twebwe rero tugenda n'ubundi turinzwe, roho yacu ikajya gute ikarindwa. Haleluya. Abantu munkurikiranye, torojani ntabwo roho ye izabatera. Oya. Anaje yabaje kubaburira, kuko nagiye n'umuntu avuga ati umugabo wanjye yarapfuye, arazarambwa ati ibyo wigira ati ndahantu heza itegure. Ntabwo turojana arambwa ati we cyangwa bakanga. Oya, roho yacu iragenda igaturiza ahantu. Haleluya. Noneho Imana yashaka kugira ngo itume kubari mu rugo bacyagiye kure kumera ukuntu, ikohereza umwuka ukaza muri torojani n'urugero. Kaba ati ariko ni mukemure ibi, mujye ku murongo, dore aho ndi ni heza. Nta yindi mesaje yakuzanira. Ntiyakuzanira ngo nakararongowe, ntiyakuzanira ngo ibi n'ibi byagenze gute. Oya, adumvise. Rero Imana yacu nishimwe ko dufite ibyiringiro kandi bitadukoza iki isoni, kandi urupfu Yesu yanesheje urupfu. Haleluya. Amen. Ese mwamutse ko cyo gisobanuro kuzuka kwa Yesu? Siwe nyine se Yohana na nani Lazaro wazutse n'undi yarongiye arapfa. Haleluya. Ikigaragara ko rero urupfu ruzamagambo avuga ngo tuzakwishima hejuru warupfuwe. Yesu yarazutse byo kudapfa. Haleluya. Yarazutse aragenda neza neza, wa mubiri yari yahawe mu isi abusiga mu isi, aragenda yigira hehe, yigira iwabo cyangwa iwe. Haleluya. Natwe rero Yesu ashimwe dufite ibyiringiro bitadukoze iki isoni, kandi twasomye avuga ngo abafite ibyo byiringiro ngo bahore biboneza nk'uko wagize gute aboneye. Haleluya. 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 Ahore yiboneza nk'uko aboneye. Imana yacu ishimwe, kandi Imana yacu ihabwe icyubahiro. Tuyasubiremo ya magambo Abaroma 8:18. Mbonye yuko imibabaro y'iki gihe idakwiriye kugereranywa n'ubwiza tuzahishurirwa, kuko ndetse n'ibyaremwe byose bitegerezanya amatsiko guhishurwa kw'abana b'iki b'Imana. Haleluya. Naho Yohana 3:2 twasomye, bakundwa ubu turi abana b'iki b'Imana, ariko uko tuzamera ntikuragira gute ntikurerekanwa. Icyakora icyo tuzi ni uko Yesu niyerekanwa tuzasa nawe, kuko tuzamureba uko ari. Haleluya. Haleluya. Kandi ufite ibyo byiringiro, haleluya, ufite ibyo byiringiro muri we yiboneze nk'uko wagize gute aboneye. Nshuti mukunzi, mukundwa, muvandimwe udukurikiranye, ndashaka kukubwira ngo umubiri gushuka bitewe n'ibyo ufite n'ibyo ugezeho. Hari inanga muri kera radio rwari itaragihindura cyajyaga kivuga ngo ejo yari muzima none yapfuye. Urakibutse? Urakibutse. Icyo kinanga cyarakubwiraga ngo uyu munsi turi bazima. Ariko nabwo ntabwo tuzi ibiri hari imbere. Ntanubwo tuzi ko turi busohoka ngo tutazi. Ntanubwo tubizi. Birashaka ko iyi nzu yari mutugitwaza ukatwubamo hejuru. Ibyo twibwiraga bikaba birarangiye. Yego.
Rero nshaka kukubwira ngo wishuko n'amafaranga ukore. Wivuga ngo wabuze igi, tegura ubugingo bwawe. Tegure ejo hazaza. Nyabuna ni nabyo amazi iminsi mwira abantu mwiteraniro ndavuga nti ariko nkubu. Ibyo twizereye mu madini, amadini yatwigishije. Dusanze bitajyanye no kuri ku jambo ry'Imana tukabura ubugingo. Twaratanze amaturo menshi, twarakoze imirimo myinshi, byabagendekira bite? Byaba ari ikibazo. Haleluya, haleluya. Rero ni mutekereze neza. Kandi nshuti nta handi uzabimenyera. Nupfa birirambira ngo imirimo n'imigambi y'umuntu yose bagize gute yarangiye. Hari abantu njya numva kwirimba bavuga ibintu ngiye ngaseka. Umuntu avuga ngo ngumubungu mubona ngo nyakwigendera rimara tureba ngo imihango turimo arimara tureba. Oya. Naza kubareba za bari diamond. Nabyo bise. Naca ababyitayo. Hakaba andi bavuga ngo umuntu wacu yapfuye ngo aranu tumunyuza agatunganwa tukamusabira amasengesho yo kumwesa. Nukubeshya n'ikinyoma cyamba iki nyoma. Kwezwa n'ukuba gihumeka. Haleluya. Amen. Kwezwa n'ukuba gifite ubuzima nyine ubwiyumvamo. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Nico gisobanuro. Tunganya utandukanye n'ingeso mbi zose z'ibya. Kandi ucengere muri bibiri usome bibiri. Twakoresheje amatelefone twasome kugira ngo bitworohere. Bibiri ushaka kuyifite mu buryo busanzwe muze arayifite urayibona. Kandi ashaka kugira abantu mudafite bibiri mugure bibiriya nyabuna ndabinginze. Niba udafite amafaranga yo kwigura downloadinga uyu munsi none batarabihindura ushake bibiliya yera uyinstalle muri telefone yawe ubu yisomeramo ariko uzashake ni impapuro kuko iyi impapuro tujya tuyirambika ku barwayi bakanakira indwara iyi ngiyi uraru yirambuye ukayirambura uryamye nibwo nirwa n'abadayimoni ukayishyira ari amago badayimoni ushaka kuniga warambuye bibiliya imbere yawe uko nukuri turabyizera turabizi kuri channel yange Isaro TV mwagiye mubona abantu batanga ubuhamya barwaye indwara bari muri Amerika muzu umugabo warwaye amaguru arasenga ndabwira nifata ibi birambikanwa kurya kuko nziko ibiganza by'abantu byinshi bihumanye ariko ukoresheje bibiliya n'igitabo kizima urayibumbura ukayirambika hakurya dukasenga abantu bagakira indwara hari umudamu uri muri Yuhayo harya Yuhayo ubwo ni muri hehedi ni muri Canada na Amerika uwo mudamu yaramaze imyaka 30 arwaye ndamusengera afata ibiliya yirambika hano mushaka mwanyandikira nka nabahubwo buhamya burari kuri YouTube ni butabubona ndamusengera arangije akira indwara yaramaranye imyaka 30 irenga arakira arabaho karagenda asize bibiliya hano yararwaye imana yacu ishimwe ni mugure ibiya muyigenda ariko ni muyifugure bisanzwe oya ni muyisome ubu muri imisa abantu batashye bananiwe bari muri WhatsApp Facebook amakuru y'ijya no hino barajya gusenga bananiwe oya ni mwegera imana kugira ngo isita twibagiza amafaranga simbabuza kuyakorera ni meza nanjye ndayakeneye ni meza tucyambaye umubiri adufasha gutunga uyu mubiri adufasha gukemura bimwe mu bibazo ariko ntago aya mafaranga ntagagarura ubuzima uyu musaza ntagari umukene ubu none atubwiwe ati hakenewe miliyoni 20 kugira ngo uyu musaza abeho dufite icyo kizere ibyo byatunze birimo ayo mafaranga arimo atiriye ashakwa n'izindi imbaraga zindi byakorwa ariko nshatse kubwira ko amafaranga ntagagarura ubuzima ntagagarura ubuzima turi kumvikana rwose urayagira ukayasiga niba nawe aruzukuruje afite abana hari imyaka 70 n'ingahe rwose navuze ko atakenyutse noneho hari n'undi ugenda ataranabyara ataranashaka hari n'abashakana ukumva ngo akoze impanuka bamaze gukora ubukwe agahita apfuwa umunsi wabyumvise neza rero nta kiguzi kibaho kigarura umuntu mu buzima nibyo abaganga baravura bagasanasana ariko ntibavura umunsi ntago bagarura ugenda ugenda ntacyo wamuha ngo abure kutagenda ariko twebwe dufite iyo tujya dufite iyo twerekeza imana yacu ishimwe mbere yuko nsenga mushobora kumva iyo nabwiye mukagira ngo ndababeshye muze yisubiriremo amagambo yatubwiye ari hano isengesho yatubwiye tugomba kumusengera ambwira ati mukozi w'Imana ndagukunda uburyo wansengeye waje mu rugo amasengesho yawe yagiye mu bwonko bwanjye siko yavuze amasengesho yawe yambayemo ati kindi ati kandi hari ibyahindutse kubw'amasengesho ati rero ndaje usengere rero muze hariya amasengesho tugusengera n'ayahe amasengesho munsengera n'amasengesho ariko murongo umwe ntabwo ari amasengesho afata imirongo myinshi njyewe mu buzima bwanjye iyi si narayirambiwe ariko icyo nshaka ndashaka kujya iwacu mu ijuru ndashaka kujya iwacu mu ijuru kandi Yesu yaravuze ngo
azaza tujyane nange ntegereje ko azaza kunjyana na magambo ye vyuke yaravuze ngo nzaza mbajyane kugira ngo ahombe namwe muzabeyo ndamutegereje rero amen kindi ubabarire urandye kuko bukambabaza ariko kubwo gutunga Kristo biranyibagiza ubare buri Kristo anyibagiza anyibagiza imbimba umubabaro kubwo gutunga Kristo kandi mwumvishe ni ijambo ry'Imana rimaze gutambuka rivuga ngo ubwiza bw'Imana ntabwo buzagiraranwa n'imibabaro yo muri isi ubwo tuzazamuka tugiye bacu mana we ndashaka ko untegura urugendo kandi Kristo Yesu umwana umwami n'umukiza w'ubugingo bwanjye umwana wawe Yesu arandyohera pe ntakabuza azangeza mu ijuru kandi ndashima icyo nshima cyane kirenze ikindi cyose nuko izina ryanjye amaze kuryanika mu gitabo cy'ubugingo amen amen bona hanyuma rero iyi video nta wamenye ibyayo usiye ko niyo umuntu yashyiraho nakitwaye iyi video ibyo umusaza yifuza atashyira azakwibutsa iki uyu musaza kuva mvuye ku kiwenje gutura inaha twagize igihe kinini cyo kuganira hari inama angira zo mu buzima busanzwe kambwira ati mwana wanjye ubuzima busanzwe dore kugenda gutya nk'uyu murongo iyo tugeze no mu byo gusenga no kubona ububabare afite kuko nabaye hafi ye cyane nari ububabare afite ariko nanjye nareba n'ibyo nanjye nkeneye kuri we nk'izo nama zose ngiye ngasenga isengesho ritandukanye n'iryo nibyo buri gihe ahora nyiyama akambwira ati wowe wijya gusenga isengesho ritandukanye n'iryanjye ngenda bizi ko Imana yankiza kuko niyo yandemye ariko ndashaka kwigira iwacu mu ijuru ndashaka kumva nakwezwa nkigira iwacu mu ijuru ati kuko no gutinda mw'uyu mubiri nabyo simbishaka ngewe rero ikinyigisha iyi video y'umusaza ikintu nyigiraho kumenya kumaramaza muna kamaramaza akavuga ati ngewe namenye Kristo namenye Yesu Kristo n'umwe kuko ari umwana w'Imana kandi yavuze ko agiye kudutegurira niba inzu yanjye iyaruzuye ntaba ngomba kujya kuyibamo murantindiriza iki namwigiho kwizera mwigishaho no kumaramaza ibyo bintu nibyo numva buri gihe nyuma y'ibindi byose agenda mbwira n'uburyo bw'imikorere n'iki yanyigisha utuntu angira n'inama burya n'inama zo mu rugo zikuzijya inama zo mu rugo uburyo cy'ibyagenda ariko mw'iki gihe ikintu cya mbere aravuga ngo kumenya Kristo namenye n'ubu ngubu mu gitondo njye namurebye ndebye ukuntu yari ananiwe ndamubwira nako niyo ejo bundi twari turi kumwe tukuvuga ngo tuzaze kwa Elize muzengiye kubivuga nambwira ati nta kujya kwa Elize tujandajanda kuko ni umukozi w'Imana tuzabanze tumubwire amenye ko tuzaza mu gitondo ndabaye muzehe nuko mbona umubiri utameze neza ariko nubwo utameze neza ati ngewe niba narabwiye umuntu ngo nzajyayo ibyo biri mu bintu byo kuvuga mu rugendo ati niba narabwiye umuntu ngo nzajyayo ndajya wenda ndasanga afite indi mirimo ndajya wenda njya ariko mpamenye kuko Elize naramukunze yaransengeye ndabyuka ndagenda ndananiwe nibyo kandi Elize si Imana Imana ifite icyo yanteguriye kuko icyanditswe cyaranditswe ariko ngomba kujyayo no amen kandi pe nabonaga naniwe nabonaga mbese byahindutse kuruta uko byari bimeze ariko njye icyo namwigiyeho kandi ni video cyo yakwigiyeho abantu nuko buryo umuntu umaramaza abashowe no gufata umwanzuro musaza rero namubwiyeho kwifata umwanzuro kandi ni ngiye Imana ngakomeza kumugenda iruhande umwitero we kabisa mana yanjye muzereka nkubwire rero ubutumwa washaka kuzavuga bibaye ngombwa ku rugendo rurangiriye ahangaha umunsi wo gutaha bizavuga ubutumwa kandi abantu bazabuhoka abantu bazabuhoka abantu bazabuhoka n'iyi video tuzayigarura icyo gihe
tuzongera tuyigarure nubwo twanayishyiraho ariko tuzayigarura ndashaka kukubwira ko uri mu bantu bazankumbuza ubugingo cyane kuko inshuro zose twahuye ntiwigeze utakaza ibyiringiro ntiwigeze utakaza ibyiringiro igihe cyose twagiye tubonanira kubw'ibyo rero umva tuvuze ngo tuguhaye intashyi uzadusuhuriza abo mu ijuru nabangiye kubeshya sinzi uko bigenda gusa twe natwe turi inyuma turi inyuma turahatana turarwana n'isi n'umubiri turi inyuma ariko dukunze ubugingo kurusha ibindi bintu byose muzere rero amen ndagukunda uyu mugabo aragukunda twagukundaga ariko turakubohoye ijuru ryakira umuntu wa ryakira umuntu wabo turamubohoye rwose mana yo mu ijuru tuzabane mu gitondo cy'umuzuko haleluya tuzabane mu gitondo cy'umuzuko haleluya haleluya mana twari tumukunze twari tumukunze ariko turamubohoye natahe turamubohoye atahe turamubohoye atahe ariko natwe turakumbuye data dushoboze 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 mu izina rya Yesu Kristo mana tumaze kubona ibyiringiro biri muri uyu musaza tumaze kubona ukuntu yamaze kubana nawe nka Rusi uburyo Rusi yagumye nawe yagumye kwa yagumye mu miryango yawe yashatse ati singenda ati ndagumana nawe uyu twakagumanye nawe ariko mwami nuwawe waramuremye nuwawe waramuremye mu izina rya Yesu Kristo mu izina rya Yesu Kristo mana ijuru niri mutegurira ibirori ijuru niri mutegurira ibirori ijuru niri mutegurira ibirori rimwereke yajya rimwereke yajya mu izina rya Yesu Kristo harimo arashaka gutaha ariko twebwe hari ibindi atarabona hari ibindi ataratubwira hari ibindi ataratubwira harimo arashaka kujya mu ijuru reka ijuru rikinguke abone niba ari igihe cyo kugenda ese ni uko kweza agomba kugenda ese ni mu gutaga agomba kugenda ese ni mu mwaka agomba kugenda ese ni mu myaka inga agomba kugenda oya mwereke dukeneye ibindi bintu byanyuma byo kutubwira kuri we dukeneye ibindi bintu atubwira mana ndi inginzi ijuru rifunguke rikore ku mutima no ku maso ye mu izina rya Yesu Kristo ibihamya n'ibikomeze byiyongere ibihamya n'ibikomeze byiyongere mu izina rya Yesu Kristo mana mugirire neza ibi bintu atubwiriye muri iki kiganiro birakomeye nababyumvisha ari nk'abantu bari bugira amarangamutima atandukanye nuko natwe turi kubyumva ariko byanga bikunda amaherezo y'inzira ni mu nzu amaherezo y'inzira ni mu nzu amaherezo y'abakiranutsi ni mu ijuru amaherezo y'abakirijwe ni mu ijuru amaherezo y'abakirijwe ni mu bugingo mu izina rya Yesu Kristo twamukunda kugeza ryari se kandi natwe turi abagenzi turi abashyitsi n'abimukira tanga gutinyuka abantu benshi bakunze isi cyane abantu benshi bakunze isi cyane mu izina rya Yesu Kristo abandi bose babona bagiye cyo gutaha baye gukundi wabo baye gukundi wabo mana murundi ruhande ntacyo utakoreye umusaza abana icyenda abuzukuru mirongo itatu ubuvivi ni babiri ntacyo utakoze kandi ubutunzi bw'isi waramuhaye yarariye yaranyoye ntago yashonje ntiyabuze amafaranga yo kwivuza ntacyo utakoze kubw'ibyo rero mu izina rya Yesu Kristo komeza kubana n'ubugingo bwe igihe umwuka utaravamo igihe umwuka utaragenda nyemerera uburibwe bwose n'imisonga bigende ye gupfa komeza kubabazwa azatada komeza kubabazwa mu izina rya Yesu Kristo azatada komeza kubabazwa mu izina rya Yesu Kristo nirukanye abadayimoni bateze uburibwe nirukanye abadayimoni bateze imibabaro nirukanye abadayimoni babuza abantu gusinzira nirukanye imyuka biteze mu izina rya Yesu dayimoni nshya mu izina rya Yesu imyuka mibi yo mu miryango imyuka mibi yo mu bisekuruza imyuka mibi y'abarangi imyuka mibi y'abacwezi imyuka mibi y'anyabingi imyuka mibi y'ibitega ndayikwise mu izina rya Yesu mana mugire neza kandi umurengera umwite w'umufashe mu izina rya Yesu uko tumusengera ariko dusengera imiryango ye mu izina rya Yesu Kristo kugira ngo ikomeze imitima kugira ngo uyifashe mu izina rya Yesu Kristo
Eh data watwese uri mwishuru umukozi wa bazatahe neza umukozi wazagirirwe protocole y'ijuru abamarayika bazamanuka bakubita ibishura abamarayika bazakubita makamba hasi maze bakira umukozi azatahe neza azatahe neza mu izina rya Yesu amen mu izina rya Yesu Kristo azagira iherezo ryiza Nibyo ntazagaruka kutubwira ko byagenze ariko twebwe tuzamenya iherezo rye twebwe tuzi ko zagenda mu izina rya Yesu uzaduhamirize ku munsi we wa nyuma uzahamya uzatanga ibihamya ubuhamya bwiyongera kuri ubu turabukeneye Kristo mwana w'Imana kandi abantu bakangurwe n'iyi video abantu bakangurwe n'iyi video Yesu Kristo mu izina rya Yesu Tugire neza kandi ukomeze kudufasha. Dusenge abanyabyaha bari badukurikiraye bumva bashaka kuva mu byaha kugira ngo ubeze ubatunganye. Ureke mwami bakwakire bakumenye kuri umwami w'amahoro. Amen. Amahoro atuma umuntu muzima avuga ati gyewe ni munsengere ntaye kandi agihumeka. Nari muri komari cyaye ariko avuga ati ni munsengere ntaye. Abantu ba amahoro rero mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Abatandukanye no gukunda isi cyane. Bakumburi wabo mwijuru inuma ziraguguza abanyamuka bari kuzumva inuma ziraguguza abanyamuka bari kuzumva mu izina rya Yesu amen de kumva mu gihugu cyo mwijuru dukore ku maso udukureho ibihwayi hwayi ibintu byose bidafite umumaro dukureho aya maso y'umubiri turarame turebe Siyoni mu izina rya Yesu Mwizina rya Yesu urakoze mana ko utanga gakiza abantu badukurikiranye bagakizwa abaguye bakabyuka abari bihebye bakambara imbaraga mwizina rya Yesu nibakira ibyiringiro nibakira ubuzima mwizina rya Yesu Kristo Amen. Amen. Imana ibaho umugisha rero reka dusohore zanga tugiye gusengera papa wacu mu buryo budasanzwe tugiye kumusengera ahari byaba ari bwo bwa nyuma yahashatse kuza mu gitondo yarameze nabi yaje baremera baraza birashoboka ko bwa barubwa nyuma cyangwa birashoboka ko nituza umunsi arabyiyumvamo ariko ntagaza umunsi natwe rituza umunsi iminsi yose asigaranye tugiye kumusengera haleluya tugiye kumusengera nyuma y'iyi kamera ubu nitumara kumusengera dusangira ifunguro haleluya amen turasangira ifunguro ry'umubiri oya ni ry'umubiri dufatana amafunguro turye haleluya amen turye ubundi nta wamenya wasanga turi gusezeranaho ariko man nimubona guherekeza umusaza narize nimuzatekeze ko narijijwe n'imibabaro yuko agiye oye nzaba ndijijwe no kunahamya no kunashiza amanga no kuntu yumva giye gutaha nico kizandiza nzaba ndizwa n'umunezero mutaza vangwiriza go ubukozi imana ko twamubonye arira sha umva amarira nzarira zaba ari yegishimo Ariko kandi mvuga ngo ko asisi. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Imana yacu ishimwe. Imana yacu ihabwe icyubahiro. Amen. Tuyikomera amashyi. Na Imana rwose. Aya mashina yawe turagushimye. Imitima yacu iragushimye. Ubwonko bwacu buragushimye. Mu izina rya Yesu. Mu izina rya Yesu urakoze kubwa Trojane Imana watumye menyana nawe urakoze kubwa Bonaventure urakoze kubwa bene data bari bakurikiranye Isaro TV ubaho umugisha kandi ubagirire neza mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo amen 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 bye bye Trojane dusezera abantu bye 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 amen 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 amen